ndagira ngo wumve amagambo y'ubwenge dutangiranye, wumve akantu ku kandi. If you are rejected, Ati niba watewe indobo accept it. ujye ubyemera kandi ikindi ubyakire. If you are unloved, Ati niba udakunzwe let it go. uzabireke bigende, let's go. Buriya nimba ari ikosa rya mbere utazigera ukora mu buzima bwawe, nuramuka ubwiye umuntu ko umukunda, ntuzigere na rimwe ukora ikosa ryo kumuhatira kuba wakundana nawe cyangwa se kuba we yagukunda. Ntuzigere ukora iryo kosa. Buri ikintu cya mbere ugomba kumenya muri iyi si, buriya urukundo ntabwo urukundo baruhatiriza, ubundi urukundo ni ikintu kizana hagati y'abantu bombi. Ntuzigere ugwa mu iryo kosa ryo kuba wahatira umuntu kuba yaza ngo mukundane. Icyo kintu ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe mu iryo kosa. Iryo ni cyo kosa rya mbere mu buzima bwawe utazigera na rimwe ugwamo. Ndagira ngo kuva uyu munsi bantu banjye, ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe uhatiriza urukundo. Ubundi urukundo ni ikintu kizana hagati y'abantu bombi, ntabwo urukundo baruhatiriza. Kujya uhatiriza umuntu ngo dukunda, niba umuntu atagukunda byihorere wikomereze. Nibyo, niba umuntu umubwiye ko umukunda akagutera indobo, jya ubyemera kandi ubyakire, ukomeze ubuzima bwawe, ntukajye uhatiriza urukundo. Iryo ni ryo kosa rya mbere utazigerwamo mu buzima bwawe muntu wanjye. If they choose someone or something over you, Ati nihagira umuntu bahitamo cyangwa se bakagira ikintu bakurutisha, just move on. uzikomereze, just move on. Buriya muri isi yacu dutuyemo, niba uzi yuko mu buzima bwawe abantu bagerageza gutya bakagira umuntu runaka bahitamo bakamukurutisha, bakakwita ko umuntu runaka akurusha akamaro, bakagira ikintu runaka bakurutisha, bakakwereka ko we nta kamaro ufite. Niba uzi ko mu buzima bwawe ibyo bintu bijya bikubaho, ukabona abantu runaka bafite ikintu runaka bahitamo bakakikurutisha, bagahitamo umuntu runaka bakamukurutisha, niba uzi ko ujya ubona mu buzima bwawe ibyo bintu, ntibizigere na rimwe ibyo bintu bikubaza mu buzima bwawe. Don't care about it. Ntuzigere ibintu byitaho na gato, just move on. Uzikomereza ubuzima bwawe, ukora ibyo ukora neza. Buriya kuba abantu bakurutisha ikintu cyangwa se bakakurutisha umuntu runaka, wowe nubibona mu buzima bwawe ntibizigere bikubaza cyangwa se bikwicira umwanya wo gukora gahunda zawe zaguteza imbere. Wowe uzakomeza ibyawe ndetse kandi ushyiraho n'umuhati. Ntuzigire wabazwa nuko abantu bakurutisha umuntu runaka cyangwa se ikintu runaka, uzikomereza ibyawe. Not everyone you love will stay. Ati ntabwo buri muntu wese uzakunda ariko muzagumana. Ndegera ko kano kantu mukumve neza mwitonze, wumve ngo ati ngo ntabwo buri muntu wese ngo uzakunda ngo ariko muzagumana. Ndegera ko kano kantu mugasobanukirwe neza cyane. Buriya riba rikosa utazigera ukora mu buzima bwawe. Ntuzigere na rimwe ukora ikosa ryo gukundana n'umuntu ujye uhora wumva ko umuntu mukundana igihe cyose muzahorana. Iryo ni cyo kosa rya mbere abantu bakunze gukora mu rukundo. Ugasanga ukundana n'umuntu uhora wumva ko umuntu iteka ryose muzahorana, ukumva ko umuntu aramutse agiye utakigera wongera kujya mu rukundo. Iryo ni ryo kosa rya mbere abantu bakunze gukora mu rukundo. Ukumva abantu bamwe na bamwe batangiye guhambuka mu rukundo, ugasanga aribo umuntu runaka mukundana, mu gihe umuntu mwakundanaga agutengusha akava mu rukundo akajya gukundana n'undi muntu, ugasanga uwo muntu ahise afata n'umwanzuro ko atazagira undi muntu wongera gukundana mu buzima. Rimwe na rimwe bamwe bagikunze gufata n'imyanzuro ko batasigira bashaka mu buzima bwabo. Iryo kosa muntu wanjye ndagira ngo kano kantu ntuzigere ukagwamo kano gakosa. Ntuzigere na rimwe ukundana n'umuntu ujye uhora wumva ko umuntu igihe cyose we nawe muzahora mukundana iteka. Ujye uhora wumva ko mu buzima bwawe uwo muntu mukundana ejo n'ejo bundi mwatandukana, kandi ko mwatandukana bivuze ko hataza abandi bamurenze. Ujye uhora wumva ko umuntu mukundana kuba yagenda haza n'abandi benshi cyane bamurenze ubwiza. Niba ari umukobwa mukundana, kuba yagenda ejo n'ejo bundi haza abakobwa beza cyane bamurusha. Nimba ari umusore mukundana, ujye umenya ati umusore mukundana ejo n'ejo bundi haza abasore b'amabogari bamurenze cyane. Iryo kosa rero umuntu wanjye utazigera na rimwe urigwamo ryo guhora wumva ko uwo muntu mukundana muzahora. Nihandi usanga umuntu aho yumva ko uwo muntu bakundana ari we kamara ku buzima bwe, ugasanga urumva ko umuntu mukundana igihe cyose muzahorana, ukumva ko umuntu aramutse agiye nta kindi kintu kijyanye n'urukundo cyiza cyazigira kikubaho mu buzima bwawe. Ugasanga igihe cyose uwo muntu niwe bisa nkaho ariwe wizereramo, ukamufata nk'ari kamara ku buzima bwawe. Nimba ari kujya ufata umuntu mukundana, menya ngo uwo muntu aramutse akwanze ushobora kuba wasara cyangwa se ukaba waniyahura. Kuva uyu munsi ndagira ngo kano kantu rero mugafate mu mutwe wanyu, cyangwa se aho kantu muze kugafata muri mwebwe. Ndagira ngo kano kantu muze kukumva neza cyane mwitonze. Kuva uyu munsi mutangire mujya mu rukundo, ariko mu gihe watangiye gukundana n'umuntu ujye wumva ko umuntu atari kamara ku buzima bwawe, kandi ko umuntu mukundana bivuze ko yagutwara mu nzira runaka bitewe n'uko mukundana. Rimwe na rimwe iyo ufata umuntu nkaho igihe cyose muzahorana, ashobora no kuba yagira amakosa agushyiramo kuko wumva ko umuntu ari kamara ku buzima bwawe, ukumva ko uramutse umubuze nta wundi muntu wazigera ubona mu buzima bwawe mwazakundana.
icyo kintu ndagira ngo bantu banjye ntimuzigire mugwa muri iryo kosa mu buzima bwanyu. Ujye ukundana n'umuntu wumva ko uwo muntu igihe cyose mutazaho, ujye wumva ko uwo muntu mukundanye ejo n'ejo ubundi mwatandukana, hakaza undi nawe akaza. Icyo kintu ndagira ngo mukana ariko muza kwigira muri kano ndagira ngo kano kantu ariko muza kwigira muri ijambo. Ujye ukundana n'umuntu wumva ko uwo muntu mukundanye ejo mwatandukana, hakaza undi unamurenze wawe. Harega no wera n'abasuzugura. Not everyone you trust will be loyal. Ati ntabwo buri muntu wese uzizera ariko azakubera umunyakuri. I don't care about losing people who don't want to be in my life anymore. Ati sinitaye ku byo guhomba abantu badakeneye kuba mu buzima bwanjye habe na gato. Buriya nimba ari ikosa rya mbere muntu wanjye utazigera ukora mu buzima bwawe. Ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe wita ku bantu badakeneye kuba mu buzima bwawe. Iryo ni kosa rya mbere abantu bakunze kugwamo, ugasanga uri wa muntu igihe cyose ufite abantu uhora wizirikaho, ukeneye ko abo bantu baba mu buzima bwawe, uhora ubihomaho ngo babe inshuti zawe. Icyo kintu, iryo kosa kuzigera uriko ari kwicara n'umwanya wawe, ugasanga igihe cyose mu buzima bwawe nta terambere ugeraho, nta kintu ugeraho, kuko umwanya wagafashe uri kugira ikintu runaka ugeraho cyangwa se uri kurwana ku iterambere ryawe. Uwo mwanya ukunze kuwukoresha uri kwiruka ku bantu batakwitayeho, uri kwihoma ku bantu batagukeneye. Iyo nzo kosa abantu benshi cyane bakunze kugwamo, ugasanga igihe cyose uwo muntu ukora umwihomaho. Nyamara iyo ugerageje kugenzura abo bantu ukora wihomaho mu buzima bwawe, usanga inshuro nyinshi abantu ukunze kwihomaho mu buzima bwawe ari ba bantu badafite n'umumaro mu buzima bwawe. Ugasanga ufite abantu runaka uhora wihomaho ariko iyo by'akamaro kabo mu buzima bwawe hari igihe usanga akenshi nta n'akamaro kabo, ahubwo ari ba bantu badindiza iterambere ryawe, ari ba bantu badatuma ugera kugeramo. Ndagira ngo kuva uyu munsi rero bantu banjye ntimukajye mwihoma ku bantu. Niba ubona umuntu atagukeneye jya ugerageza nawe umuhunge ariko umwereke ko nawe utamukeneye. Ariko iyo amaze akubwiye ko atagukeneye nawe yabwira ko nta mbyiro ufite. Uri igihe cyose mu buzima bwawe ujye ukora ibintu ubane n'abantu bakeneye ko mubana. Ntimukazongere gukora ikosa rero ryo kujya mwizirika ku bantu badakeneye kuba mu buzima bwanyu. Igihe cyose ujye ureba ba bantu bakeneye kuba mu buzima bwawe, kandi ba bantu ubona ko bafite ahantu runaka bakuvana bakajyana nawe bakugeza. Za nshuti zikujyana mu byiza, pana ya nshuti igutwara igihe cyose mu ngeso zitari nziza, igutwara mu bintu bitari byiza. Jya ureba ya nshuti cyangwa se wa muntu uzagira kuvana akagera n'ahandi hantu akajyana kandi heza cyane hatari habi. Kuva uyu mwanya dufata abo bantu badafite akamaro mu buzima bwacu tuvanemo. Arega burya mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ihene mbi ntabwo yizirika iruhande rw'inziza. Kuva uyu munsi rero mutangire mufate abo bantu baba basa nkaho badakeneye kuba mu buzima bwanyu, mubona nkaho mwihomaho, mubavane mu buzima bwanyu. I have lost people who meant the world to me. Ati natakaje abantu bari basobanuye nk'isi kuri njyewe. Doing just fine. Ati nubwo nabatakaje I'm still doing just fine, ndacyameze neza pe. Ariko aya magambo y'ubwenge muri kuyumva neza cyane. Bantu muri kumva rero, ushobora kuba nawe umuntu wumvishe rino jambo, ushobora kuba nawe hari abantu watakaje runaka mu buzima bwawe bari bafite byinshi basobanuye mu buzima bwawe. Ushobora kuba waratakaje abantu bari basa nkaho basobanuye isi kuri bo, bari bafite akamaro gakomeye cyane mu buzima bwawe. Ariko kuba waratakaje abo bantu n'ubundi ntihandi uracyameze neza. Yego pe ndabyumva kuba waratakaje abantu mu buzima bwawe birasobanuye nk'isi kuri wowe ni igihombo gikomeye cyane wagize. Ariko kuba waratakaje abo bantu bari basobanuye nk'isi mu buzima bwawe, ukaba ukiri muzima, ukaba ukimeze neza, nta kibazo ufite, muntu wanjye ndagira ngo kano kantu kumve neza. Kuba waratakaje abo bantu ukaba ukimeze neza, ayo ni nk'andi mahirwe ufite muntu wanjye yo kuba wagira level runaka uvaho ukagira n'indi level ya kabiri ujyaho, kandi iyo level irenze iyo uvuyeho. Kandi hari n'andi mahirwe ufite ku buzima bwawe yo kuba nawe wakora cyane ukagira abandi bantu nawe mu buzima bwawe umera ingirakamaro, ukajya uvuga turiya muntu ni isi kuri twebwe, uriya muntu ni isi kuri twebwe. Nimba waratakaje abantu bari basobanuye nk'isi kuri wowe, abo ngabo igihe cyabo cyararangiye, ahubwo igihe gisigaye ni icyawe. Nawe rero gira ibyo ukora, byibuze ugerageza ushaka abantu runaka ku isi nawe ukubire neza. Bajya bavuga uriya muntu kuba yaragiye yarasobanuye nk'isi kuri twebwe, uriya muntu kuba yaragiye yari ingirakamaro ku buzima bwacu. Tangira nawe kuva uyu mwanya rero ujye ukora abantu bajya bavuga uriya muntu yari afite akamaro mu buzima bwacu. Tangira kuva uyu mwanya amahirwe ufite, buriya amahirwe ya mbere mu buzima kuba umeze neza, niyo mahirwe ya mbere ufite, ni igishoro cya mbere mu buzima ufite. Tangira ukore cyane, ugire n'aba bantu nakajya bagufata bavuga uriya muntu asobanuye byinshi ku buzima bwacu, uriya muntu yari akamaro ku buzima bwacu. Bajya bavuga uriya muntu. Ndagira ngo rero kuva uyu mwanya
amahirwe ufite yo kuba ukimeze neza nubwo watakaje abantu bari basobanuye byinshi ku buzima bwawe cyangwa se barasobanuye nk'isi kuri wowe, nubwo watakaje abo bantu ariko abo bantu isi yabo yararangiye, wowe ahubwo uyu mwanya kuba ukiri muzima ukaba umeze neza, iyo ni isi yawe ufite uyu mwanya. Kandi rero uwo mwanya ufite cyangwa se amahirwe ufite uyabyaza umusaruro, nawe uzagire abantu runaka usiga nawe ugiye akamaro. Bajya bavuga turiya muntu rwose, uriya muntu yarasobanuye nk'isi kuri twebwe, uriya muntu yadufitiye akamaro. Nawe ugira abantu byibuze basi bazasigira bafite ikintu runaka bakwigiraho, byibuze nawe ugiye icyo wakora ku buzima bwabo, nk'uko abo ngabo bagiye bari bafite ikintu barasobanuye ku buzima bwawe, nawe abo ngabo bajya bavuga turiya muntu yari afite ikintu asobanuye ku buzima bwacu. Ndagira ngo ariko kantu uze gutangira kuva uyu munsi, utangire kuva uyu munsi ugakurikize, ujye ukora ibintu bikore neza. Abantu bajya bavuga turiya muntu rwose yatugira akamaro, urya muntu nk'uko nawe ufite abantu bavuga ati bari abantu barasobanuye nk'isi kuri njyewe, uvuga ati bari abantu barasobanuye nk'isi kuri njyewe, bari abantu bafite umumaro mu buzima bwanjye nubwo bagiye, nanjye ngiye gukora cyane njye nanjye aho ngira nanjye nzasiga abantu bavuga ati uriya muntu yatugira umumaro, uriya muntu yadukoreye ibintu byiza cyane, uriya muntu yatubereye nk'isi kuri twebwe. Kuva uyu mwanya rero bantu banjye mutangire mujye mukora neza, mujye mugira abantu runaka kuri iyi si, mujye mubasigira urwibutso rwiza. Abantu bajya basigaye bafite ikintu runaka bibukiraho cyiza, bana kuzagenda abantu ugasigara kwibukiraho ibintu bibi. Urije ukora igihe cyose abantu bajya kwibukiraho ibintu byiza, bajya bavuga turiya muntu yagiye yari nk'isi ku buzima bwacu, uriya muntu yaradufitiye akamaro. Bana kuzagenda ukajya bavuga ati buriya muntu si ubundi, bagasigira bakuvumira kubwira bavuga turiya muntu ubundi ntacyo yari atumariye, ahubwo uzakurikirana abantu bajya bavuga turiya muntu yaradufitiye akamaro. Rero mu buzima bwawe ujye uri iteka ryose umeze nk'aho uri itara ku bandi, ujye uri iteka ryose mu buzima bwawe umeze nk'aho uri itara ku buzima bw'abandi, bajya bamera nk'aho abandi bakubonamo umucyo ubamurikira ubereka ejo hazaza habo. Do not follow the majority. Ati ntugakurikirane imbaga nyamwinshi, Follow the right way. ahubwo uzakurikire inzira y'ukuri. Buriya muri isi yacu dutuyemo, ntuzigere na rimwe ukora ikosa ryo guhitamo ikintu ugendeye ko abantu benshi cyane ari cyo bahisemo, ugasanga uri guhitamo ikintu ugendeye ko abantu benshi cyane bagisemo, ngo mbonye ngo abantu benshi cyane ngo bahisemo kiriya kintu nanjye ngihisemo. Ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe ubwo mu ikosa cyangwa se ubwo mu mayobe kuba wahitamo ikintu ugendeye ko abantu benshi cyane bagisemo, ahubwo uzakora ikintu bitewe n'uko ubona iki kintu ko ari ikintu ari inzira y'ukuri cyangwa se ari ikintu cya nyacyo. Ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe uhitamo ikintu ugendeye ko abantu benshi cyane aricyo bahisemo, ahubwo uzagendere ko ubona ko icyo kintu ari ikintu cya nyacyo. Rero mu buzima bwawe ntuzigere na rimwe ubanyamujya aho bigiye, wowe wa muntu wo ukora ikintu kuko abandi yabonye ngo nicyo bagiyemo, ubonye abantu runaka bagiye mu kintu runaka, nawe si ukirukanyira mutazi ese iki kintu ngiyemo ni ikintu cya nyacyo, ese iki kintu kizabageza he, ese inzira bagiyemo iragana he. Ugasanga igihe cyose ukora ibintu ugendeye ko ngo wabonye ngo abantu ngo babikoze, ngo nabonye ukanaka akora ibintu nanjye ngo mpita mbikora, ntuzi ngo kanaka afite tekinike, ese ibyo binagiyemo abigiyemo kubera iyo mpamvu. Ugiye mu bintu nta mpamvu ufite ntaki, ubigiyemo kuko ubonye ko ibyo bintu ngo abantu runaka ngo babihisemo. Wowe jya uhitamo ikintu ugendeye ko ubona ko ikintu gifite akamaro. Niba ubonye abantu benshi cyane bahisemo icyo kintu, jya ubanza ese ikintu bahisemo ubundi gifite akahe kamaro, ese icyo kintu ubundi iyo nzira bahisemo irabaganisha he. Rero guhitamo ikintu ujye ubanza mbere na mbere urebe se ubundi abo bantu bagisemo icyo kintu ubundi kuki bagisemo, ubanze nawe izo mpamvu wanze uzicekinga uzirebe. Ntukazigenda rimwe rero uhitamo ikintu ugendeye ko abantu benshi cyane bagisemo, ahubwo ujye ubanza urebe ikintu bahisemo bagisemo kubera iki, ahubwo igihe cyose ujye uhitamo ikintu kuko ubona ko wowe aricyo kintu cya nyacyo, ubona ko inzira iyo nyayo ari yuko. Ntukazajya uhitamo ikintu kuko abantu bari kubonye ngo abantu ngo benshi ngo cyane ngo bagisemo, reka igihe cyose uhitamo ikintu kuko ubona ko ari ikintu cya nyacyo, uhitamo inzira ikuvuyemo. Apana guhitamo igihe cyose ibintu ugendera ku bitekerezo by'abandi, ugendera ku bitekerezo byawe. Ibyo ngibyo akenshi mu buzima bwawe bizagenda bigufasha kuba waba wowe wa nyawe, ukaba yourself version, ukaba wowe nyawe ubwawe. Apana guhora ukora ibintu kuko abandi babisemo. Nuhora ukora ibintu rero kuko abandi babisemo, uzajya usanga igihe cyose ugendera ku bitekerezo by'abandi, ujya ukora ikintu ugendeye kuri wowe. Nutangira kujya ukora ikintu ugendeye kuri wowe, bizatuma wowe nyawe. Apana kujya ukora ibintu kuko abandi babisemo. Nutangira kujya ukora ibintu ugendeye kuri wowe nyawe bikuvuye, apana kujya ukora ibintu abandi kuko babikoze, bizatuma wowe nyawe. Apana kujya ukora ibintu ugendeye ku by'abandi. Kuva uyu munsi mutangiye mujye mukora ibintu mugendeye kuri mwebwe, apana kugendera ku bandi. You can feel it when someone is not being loyal with you. Ati ibi ngibi wabyumva neza mu gihe umuntu atari kubera umunyakuri. But when someone is not being real with you. Ati gusa umuntu naramuka atakubereye umunyakuri. Just be loyal and let yourself be defined by actions rather than words. Wowe uzamubera umunyakuri, ubundi ibikorwa byawe byivugiye kurusha amagambo.
igihe cyose rero ntuzigere na rimwe ubeshya umuntu kuko nawe yakubeshye, ahubwo uzajya ukora ibintu byose, mu byo akora byose ajya kubona nka example, ajya kubona nk'intangarugero, mu byo akora byose ajya abona nkaho uri intangarugero mu buzima bwiwe. Igihe cyose rero umuntu akubeshye ntukazigere nawe umubeshye, ahubwo uzajya ukora umwereka inzira nziza, kandi wowe ujye umubwiza ukuri umwereka inzira y'ukuri ajya kubona nk'intangarugero. Igihe cyose ujya ukora ushyira imbere ibikorwa kurusha amagambo. Always speak how you feel. Ati igihe cyose ujya uvuga uko wiyumva. Never be sorry for being real. Ntukazigera usaba imbabazi kuko wakoze ikintu cya nyacyo. Muntu wanjye, niba ari ikosa rya mbere utazigera ukora mu buzima bwawe, ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe usaba abantu imbabazi kuko wakoze ikintu cy'ukuri cyangwa se kuko wakoze ikintu cya nyacyo. Niba uzi ko ikintu wakoze ari ukuri, niba uzi ko ikintu wakoze ari icya nyacyo, nta binyoma birimo, nta manyanga arimo, ntuzigere na rimwe uva ku gisubizo cyawe, uzakigumeho iteka n'iteka, kandi ntuzigere wingingira abantu kuba bakumva ukuri kwawe. Uzakora ibintu byawe wicishije wikomereze, ntuzigere wingingira abantu kuba banze kumva ukuri kwawe. Ugasanga wakoze ikintu, wavuze ikintu cya nyacyo, ugasanga wabwiye abantu ukuri, wabwije ukuri, ugatangira kubinginga basaba imbabazi. Biriya bintu ntabwo aba ari byo. Kuba umuntu yakoze ikintu kitari cyo ukamubwira ukuri, ugasanga uri kunamusaba imbabazi, biriya ntabwo ari byo. Niba umuntu yakoze ikintu kitari cyiza ukamubwiza ukuri, ukamwereka inzira nziza, ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe wisubiraho ngo ugiye kumusaba imbabazi. Iryo kosa muntu wanjye, ntuzigere na rimwe mu buzima bwawe ugwa mu iryo kosa. Yego ndabyumva pe, ukuri kurababaza, kandi koko ntabwo kuvugisha ukuri muri ubwo buzima. Igihe cyose uzashukwa n'abantu, ntuzigere upfa kugira inshuti nyinshi cyane kuko babwiza ukuri ukabaca ku makosa runaka bakora. Ariko buriya nuramukubwije abantu ukuri, bizatuma ugira inshuti za nyazo, bizatuma ugira inshuti z'ukuri. Ariko nuramukubwije abantu ukuri ukabona ntabwo bakeneye kukumva, ntuzigere ujya kosaba imbabazi. Iryo kosa muntu wanjye, ntuzigere na rimwe ukora iryo kosa ryo kujya gusaba abantu imbabazi kuko warubwije ukuri, uzi ko ibintu wakoze ari ibya nyabyo. Kora ibintu byawe ubikore neza, uvugisha ukuri, abantu bakumva batakumva, umuryango wakumva utakumva, inshuti zakumva zitakumva, uzagume ku kuri kwawe kuko uzi ko ikintu wavuze ari icya nyacyo. Reka n'ikiganiro cyacu tunagisoreza aha ngaha. Gusa kuri channel yitwa Jambo TV Show muzajya mukomeza mugenda muyisanga ibiganiro bigiye bitandukanye, amagambo y'ubwenge, inkuru zigiye zitandukanye, muzagenda musangaho ibiganiro bigiye bitandukanye twigiramo byinshi cyane. Mukande subscribe kuri channel yitwa Jambo TV Show. Nzingwanya muri kiganiro na Reba ndetse n'ibisanzwe mfatikanyije na Jambo mu kiganiro cyitwa ibanga ry'ubuzima. Tuzasubira ubutaha. Hasta la vista.